tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba nde ye? Nawe birakureba. Umva rero. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ubucuti mu rubyiruko mugabane wa kabiri. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Nyagasani, mubyeyi mwiza, tugushimiye ubuntu bwawe ubana natwe. Tugushimiye abana waduhaye. Turabasabiye ngo bayoborwe n'imbaraga mvajuru, bamenye guhitamo neza inshuti, birinda kandi bayobowe nawe. Nyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Ikibazo gikomereye urubyiruko ruri guhura nacyo muri iki gihe ni ubucuti, urukundo ndetse ibi byose bikagendana n'imibonano mpuzabitsina. Usanga ibi bibazo bihangayikisha urubyiruko rwacu cyane, kuko iyo bageze muri icyo kigero cy'ubugimbi n'ubwangavu aho baba batangiye kugirana ubucuti nabo badahuje igitsina, usanga bibona bafite amahitamo menshi ariko badashobora gufata umwanzuro ngo mpitemo iki ndeke iki. Abenshi mu rubyiruko batangira ubwo bucuti nta mpamvu, bagapfa kubwinjiramo batazi iyo biva n'iyo bijya. Hari umushakashatsi mu binyabuzima wavuze ku miterere y'ikinyabwoya ngo iyo kigenda gituruka inyuma kihinahina kikagera ku mutwe ukabona kwigira imbere, kikaba cyakwizengurukaho muri ubwo buryo kikaba cyamara iminsi 7. Kinaniwe, gishonje kuko cyakoresheje imbaraga nyinshi kandi kitaravuye mu by'ukuri aho kirimo kuzenguruka. Iyo ik'imbere gikoze gityo, kuko bikunda kuba ari byinshi biri kumwe, bibiri bitatu bine se, iyo ik'imbere gikoze gutyo rero n'ikindi kiragikurikiza kikagikurikira, kitazi iyo kijya gipfa gukurikira gusa ikiri imbere yacyo bikagenda gutyo gutyo. Ubwo buryo bw'ikinyabwoya rero nabugereranya n'ubw'urubyiruko rwacu. Hari abakurikira abandi batazi iyo bajya n'ibyo barimo, babona abandi bajya mu rukundo nabo badahuje igitsina nabo bakabigana bakabakurikira badafite intego, abandi bakagira intambara zo kurwana no kutishora mu mibonano mpuzabitsina kubera ko abo bakundana nabo bashaka kubaganisha iyo nzira, bakabona abandi bayijyamo ariko bakarwana no kutayishoramo, abandi bakarwana intambara yuko ntawe ubitayeho, nta nshuti bagira, ntibabona ko hari umusore cyangwa umukobwa ubareba. Ibi byose rero urubyiruko ruri kurwana nabyo, nibyo tugiye kuganiraho kugira ngo umuntu arebe uburyo yabasha kuyobora amarangamutima ye neza, maze agategura ejo hazaza he neza, akabaho mu buzima bw'urukundo rwiza. Uwo ari we wese ashobora gushaka inshuti, ariko ntabwo ari buri wese ugira amahirwe yo kugira inshuti nziza. Hari utuntu duto ugomba kwitaho kugira ngo ubashe
kuyobora neza amaranga mutima yawe utagendeye mu cyo twita ikigari mu kuvuga abantu benshi uko barimo kwitwara cyangwa se ngugendere kutabona aho ujya cyangwa werekeza ukeneye kugira amaranga mutima muri wowe ukanamenya uburyo bwo kuyayobora iga uko abigitsina gitandukanye n'icyawe bafata ubucuti aho baba bashaka kubwerekeza ndetse nuko bitwara muri cyo gihe cy'ubucuti bwabo ikindi ugomba kwiga ni ugufata umwanzuro ku buryo bwo kurangiza cyangwa guhagarika imibanire yawe nabo mudahuje igitsina igihe bibaye ngombwa ikindi ugomba kwiga ni ugusobanukirwa urukundo nyarwo cyangwa urukundo rw'agahararo ikindi igakumenya kugera kure mu rukundo icyo bisobanuye kureba bavuga mu rukundo nihe hitamo ubuzima bufite intego kandi bushingiye kukubaha Imana urubyiruko rwinshi ntirujya rufata umwanya wo gutekereza ku bigendanye n'inshuti bagiye guhitamo nk'uwo rufata rutekereza ku myenda bazambara mu birori runaka cyangwa bazambara ku munsi ukurikiyeho bivuze ko bashobora guha imyenda agaciro kuko bifuza kuzaba bagaragara neza bagacana umucyo aho bazajya ariko bakibagirwa ko no mu bigendanye n'amaranga mutima y'urukundo bagombye kubifatira umwanya uko bitegura ejo hazaza hawe niba ushaka kuryoherwa n'ubucuti bwawe hitamo umuntu ugukunda na ukamukunda ibi rero bisaba kubitegura ntabwo byizana ukabitegura ukurikije gahunda y'Imana kuko Imana niyo yavuze ko atari byiza ko umuntu aba wenyine none rero niba Imana yifuza ko abantu bagira abo babana ninayifasha umuntu gusohoza umugambi wayo muri we rero ushaka kubaho ubuzima bufite intego kandi bwubaha Imana azakurikiza gahunda y'Imana mu bucuti bwe bityo bitume acika umwanzi ushora urubyiruko mu mibonano mpuzabitsina kandi nushaka kubaho ubuzima bufite intego akava mu bucakara yari yarashyizwemo na Sekibi umushuka amwereka ko ibyo we yita urukundo kandi ari rwa rundi rushirana n'agahararo nawe azafata icyemezo cyo kuva muri ubwo buzima ahubwo abeho yubaha Imana bake mu rubyiruko bagize amahirwe yo gusobanukirwa cyangwa kwigishwa uburyo bwo gushaka inshuti no kwinjira mu rukundo ruyobowe n'ubwenge kandi hari abagize amahitamo meza imibare y'abangavu batwara inda zitateganijwe igaragaza uburyo ki amahitamo y'urubyiruko aba atari meza kandi atagendeye ku bwenge niyo mpamvu rero wowe mubyeyi cyangwa urubyiruko runkurikiye kunyakira amajwi yawe ukeneye gutegura ejo hawe heza ugategura ejo hawe neza ugira amahitamo meza niyo azagufasha kuzagira umunezero muri ubu buzima Imana yari iteganirije umuntu ubwo yamuremaga kuzagira urugo rwiza cyangwa umuryango wishimye unezerewe witwa ijuru rito bizashingirwa ku mahitamo uzaba waragize mu bucuti bwawe n'urukundo rwawe naho babandi bashingira ubuzima bwabo ku mahirwe cyangwa bagashinga urugo kuko barimo kwigana abandi bose ibyo bakora abo ngabo ni babandi uzasanga no kunezerwa batazakugira bakabifata ko ari nk'amahirwe babuze cyangwa kudahirwa n'ibyo bakora kandi byaratewe n'amahitamo yabo atarayobowe n'ijuru aba rero ingo zabo zizarangizwa no gutandukana cyangwa bahore mu nkiko kubera kubura ubwumvikane mu miryango yabo urukundo rwiza n'urutegura urugo rwiza rukarinda amahitamo mabi agira ingaruka mu kwangiza ejo hazaza h'urubyiruko kubera kwishora mu ngeso mbi kwirinda rero ni byiza kuruta kwivuza ndavuga kwivuza ingaruka watewe n'amahitamo mabi arimo inda zitateganyijwe indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina gukuramo inda no gukomereka umutima urubyiruko rwagombye gufatira urugero kuri mudasobwa bya byuma kabuhariwe by'ikoranabuhanga mudasobwa ibyo mwayishyizemo nibyo muyisaba gukora ikabikora nawe rero ukeneye kubanza kugira indangagaciro muri wowe maze nusabwa gukora ibinyuranye na za ndangagaciro ntuzabikora nkuko mudasobwa iyo yibajije icyo utayishyizemo ntacyo kumarira nawe rero ukwiye kwitoza kugira indangagaciro n'amahame ugenderaho ari muri wowe ku buryo icyaza cyose kinyuranye n'ayo mahame yawe wihaye kitabona urwaho cyangwa umwanya mu mutima wawe
hari umwana wandikiye impuguke mu bigendanye no kwigisha imiryango no kwihugura mu birebana n'imibanire amwandikira urwandiko amugisha inama nkuko tubibona mu gitabo kitwa Smart Love yamwandikiye urwandiko rugira ruti ndagusabye umpe igisubizo cyahuranije ku kibazo cyanjye kandi umbwize ukuri kose yaravuze ati ndi umukobwa w'imyaka 17 nakundanye n'umusore mbere ariko byari urukundo nakwita urw'agaharoro rudafashije ariko uko iminsi yagiye ishira nagiye numva amarangamutima y'urukundo nzamo cyane cyane ariko nta bumenyi nari mfite buhagije kubigendanye n'urukundo ku buryo bwari bwo bwa mbere nkundanye n'umuhungu sinari nzi uko bigenda nuko bagaragarizanya urukundo ariko nkaba nari nzi ko ntagomba gusambana kuko ngomba kuzaha impano umugabo uzanshaka akazasanga nkirisugi nubwo nari mfite iyo ntego ariko sinari nzi uburyo bwo kuzayigeraho ari ubuhe ubwo rero muri rwa rukundo rwanje na wa muhungu nyuma y'igihe yatangiye kujya nkorakora iyo twabaga turi kumwe nanjye nkumva ndabyishimiye akansaba ko nanjye nkora nk'ibyo arimo gukora nkumva ntacyo bitwaye ariko mbonye bitangiye gufata intera ndende ngira ubwoba shaka guhagarika gahunda zo guhura n'uwo muhungu ambwira ko nimbyanga ntazaba nkimukunda tuzahita dushwana kubera ko iyo yankorakoragaho niyumvaga neza byatumye ngira ubwoba ko yanyanga akigendera bituma nkomeza kubyemera yagiye ahindura aho twahuriraga habaga rimwe na rimwe hari abantu umunsi umwe aza kunjyana ahantu hatari abantu kandi busa nk'ubugorobye bituma noneho dukora ibirenze ibyo twakoraga kwifata biratunanira mbanza kumusaba imbabazi ngo tubireke tuvaho hantu arabyanga ashaka ko dukora imibonano mpuzabitsina mbanza kubyanga ariko andusha imbaraga ndabyemera uwo munsi nahise mwanga ndetse numva ko ampemukiye umutima wanjye uranshinja ko nakoze ibidakwiye nta byishimo nkigira none ndabaza niba nkiri isugi ko twabigerageje icyo gihe gusa ikindi nahise nshwana n'uwo muhungu turatandukana none nafashe icyemezo ko ntazongera gukundana n'abahungu kandi iminsi yose ngenda nipfunwe numva abahungu bose ari babi none ubwo bizagenda gute ko numva ntazongera no kubavugisha asoza asaba ko bamufasha ni byiza ko ubucuti bufata igihe kandi ukabugenza gahoro ibi bituma ugira umwanya wo kwiga uwo muri mu bucuti ndetse ukanasobanukirwa ubucuti icyaricyo nahaweho gufata icyemezo aho ubucuti bwawe ubwerekeza bitewe n'umurongo wihaye ikibazo rero kivuka kuri rwa rubyiruko nuko rwishora muri ibyo bintu bita ubucuti ariko mu byukuri atari byo tugarutse kuri uru rwandiko rw'uyu mwana ntiyigeze yiha intego kubigendanye n'ubucuti bwe ibyo yemerewe n'ibyo atemerewe ntiyigeze asobanukirwa icyo gukorakoranaho bishobora kubyara mu muntu n'uburyo yakwitwara iyo hari utangiye kumukorakora igihe yemereraga uyu muhungu kwa mukorakora kandi yamusaba ko nawe abigenza atyo akamera kubikora biragaragara ko yari yemeye ibyo yasabwaga ariko atazaho bizamuganisha kubera nta bumenyi afite w'icyo yumvaga gusa n'ibyiyumviro yagiraga igihe yemeraga gukorakorwa ngaho nawe ibaze umusore akoze ikintu cyangwa agusabye kumukorera ikintu nawe uhise wemera utabanje kwibaza aho kibaganisha yasobanuye ko yamujyanye ahantu hiherereye hadakunda guca abantu arangije amu burenganzira ku mubiri we bwo kumukoraho aho ashaka hose icyo gihe yemera nuko yarashimye imyitwarire y'uyu muhungu ikindi yavuze ko yatangiye kugira ubwoba cyangwa gusa nkugira amakenga igihe yaragiye gukora imibonano ariko wakwibaza uti kuva bitangira agenda yemera icyo yarategereje ko gisoza cyari iki ngo yemeye ibi byose ko bikomeza kuko yari afite ubwoba ko nabyanga bashobora gutandukana bakangana ariko ntiyabikoze arabyemera amaherezo birangira n'ubundi batandukanye noneho hageretseho niyo nkomanga ku mutima nuko icyo yari yarifuje cyo kuzageza igihe cyo gushinga urugo akiri isugi byose biguye mu mazi yahakana mbere y'igihe yari kubabazwa no gutandukana nawe bikarangira ariko hatiyongereyeho inkomanga no kuzinukwa abasore bose nk'uko ikibazo cyamuteye
kwandikira iriya mpuguke ayisaba ubusobanuro niba akiri isugi kandi yarabikoze rimwe gusa ni ikibazo kizaguma mu mutwe we kugeza ashatse umugabo none bitumye anazinukwa ibyo kujya mu bucuti urubyiruko rwinshi rero rwishuye mu mibonano mpuzabitsina rwibwira ko ari bwo buryo bwiza bwo kwerekana urukundo hagati yarwo kandi ko bituma umunezero wabo wiyongera bigakomeza imirunga yabo ariko aha baribeshya cyane urubyiruko rwinshi ruhita rwirukira imibonano mpuzabitsina kugira ngo rwumve ko rwerekanye urukundo nyakuri bitume abo bakundana batazatandukana ariko ndagira ngo mbabwire ngo urukundo ni intego ariko kuryamana ni uburyo niyo mpamvu abatekereza ko kuryamana mbere yo kubana ari intego yo kwerekana urukundo baribeshya kuko usanga iyo ko kuryamana kurangiye akenshi abaryamanye batandukana kuryamana rero ntibizana urukundo kandi kuryamana ntibisubiza ibibazo byose kuryamana kuba umunezero gusa iyo kubaye hagati y'abantu bafite icyerekezo kimwe bafitanye urukundo nyarwo kandi biyemeje kutazatandukana uko byagenda kose kandi bihanganirana muri byose ibi rero bishoboka hagati y'abashakanye gusa hari benshi bajya bishuka bakikorera ibyo bishakiye byose bakabyibuka bo bamaze kugwa mu cyaha gateshuke wohurahanu gateshuke Samusoni we yarateshutse yamenye ibanga rye Imana ye oh ube maso mwizerura ejo nawe Ikintu umuhungu cyangwa umukobwa akwiye kwibaza mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina ni iki akwiye kwibaza ati ni iyihe nyungu y'igihe kirekire nzakura muri iki gikorwa ngiye gukora ntugomba kwirukira muri iki gikorwa utatekereje ugafata icyemezo kigayitse nk'iki akenshi iyo ubajije aba bana ibigendanye n'ibyemezo baba bafashe byo kuryamana n'abacuti babo nta gisubizo baguha barabiseka bakakumvisha ko utazi bigezweho bagashaka kukwereka ko bazi neza ibyo barimo gukora ariko iyo ukomeje kubitegereza usanga mu by'ukuri nabo batazi iyo bagana bakeneye umuntu bashyiriraho umurongo ngenderwaho kugira ngo abafashe mu mahitamo yabo uwo muntu nta wundi ni wowe mubyeyi cyangwa wowe murezi w'umwana hari uzakubwira ko afite uburambe muri uwo mubano n'inshuti zitandukanye kandi ibi nibyo bisigaye biranga urubyiruko rwacu arakundana n'uyu bamara kuryamana azi ko ari gukomeza imirunga y'urukundo ahubwo bagahita batandukana ko rwa rukundo nta ruba ruhari icyo umusore ashaka cyangwa umukobwa ntukubona ubwambure bwawe ubundi akakureka akajya no kureba ubw'abandi bikaba bityo bityo iyo rero umukobwa cyangwa umuhungu amaze kumenyera ubwo buzima biragoye kumwereka ko arimo gukora amahitamo mabi kandi ko bizanamugora mu buzima bwe bw'ahazaza ubaye uharyo namwibutsa ko no mu bantu bahora mu marushanwa y'imikino nta uhora atwara umudari wa zahabu nawe rero ushobora kwibwira ko utatwara inda utakwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ariko ntabwo uzakuraho igikomere cyo mu mutima uzabana na kiteka ryose cyangwa icyaha urimo gukomeza kwimenyereza gukinisha iyo ibintu bikozwe kenshi bibyara akamenyero akamenyero kakabyara umuco ukazasanga niba abantu tubona bo kamwe n'ingeso y'ubusambanyi kuko byabaye ubuzima bwabo amategeko cyangwa amabwiriza niyo atuma tugera ku ntego ahantu hose mu bintu byose hagomba kubaho amategeko abigenga kugira ngo intego igerweho
hatabayeho amategeko ntabwo ibintu byakorwa muri gahunda. Niyo mpamvu Imana yagiye irema ibintu byose igashyiraho gahunda bigomba kugenderaho. Imana ni nyagahunda, yaremye umuntu imukunze kandi icyo imushakira gihora ari cyiza. Yaremye umuntu ibona ko ari mwiza cyane, imuremera umufasha umukwiriye ngo arusheho kunezerwa. Irangije ishyiraho amategeko agenga imibereho y'uwo muntu, ishyiraho imibonano mpuzabitsina hagati y'abantu bashakanye, ishyiraho itegeko ko umugabo agira umugore we umwe babana bagatandukanywa n'urupfu. Uciye inyuma y'uwo bashakanye nawe abaciye kuri rya tegeko Imana yashyizeho. Ishyiraho itegeko ku batarashaka ko batagomba gusambana. Ni ukuvuga ko mu bucuti bw'urubyiruko hagombye kubamo imipaka ntarengwa, kuko ari ko Imana yabigennye. Ntabwo bigendanye no gusirimuka cyangwa kumenya ubwenge cyangwa kugira umuco, ahubwo nuko Imana yabiteguye yifuza ko bizagenda gutyo, ko umuntu atagomba gusambana, ko umuntu atagomba guca inyuma y'uwo yashatse. Ni Imana yabitegetse, kandi icyo Imana yategetse umuntu yarakwiye kucyubahiriza. Buri wese rero abyitwararitse byatuma intego ya buri wese igerwaho, kandi bigafasha buri wese kuba umurinzi wa mwene se, maze abantu bakabana banezerewe. Niyo bibaye ngombwa ko abakundanye batandukana kuko babonye ko hari ibyo badahuza, igikomere bagira ntikingana niyo baryamanye bagatandukana nyuma. Tudafite amategeko rero cyangwa umurongo ngenderwaho, ntabwo umuntu yamenya guhitamo neza. Imana yaduhaye umudendezo wo guhitamo, nahacu rero ho gukoresha amahitamo yacu neza, tugahitamo igikwiriye kandi cyiza. Kugira ngo tubishobore rero nuko twakurikiza inama y'Imana idusaba ngo nkurikira. Nitugendera mu bushake bw'Imana ntabwo tuzakora amahitamo mabi. Hari umukobwa wabwiye impuguke mu by'imitekerereze ko umuhungu yakundanaga nawe yari amurembeje amubwira ko bagomba kuryamana. Umukobwa arabyanga. Umuhungu akomeza amubwira ati, se ubwo gukundana kwanjye nawe kwaba gushingiye kuki niba tutishimisha muri ubwo buryo? Uwo muhungu akomeza amubwira ko n'abandi bahungu b'inshuti ze bose baryamana n'abakobwa bakundana. Umukobwa amusubiza neza cyane aramubwira ati, abandi bose baryamana nabo bakundana uretse jyewe. Umuhungu yararakaye ahita atandukana n'uwo mukobwa. Mu by'ukuri ntabwo icyo yarashyize imbere ari urukundo, ahubwo yagira ngo akomeze gukinisha umubiri w'uyu mukobwa. Uyu mwana w'umukobwa yagize amahitamo meza, kandi nakomeza gutya azagera kuri ya ntego Imana yari yageneye umuntu imurema ko azishimana n'umugabo Imana izamuha. Indi mbaraga irimo gutuma urubyiruko rwacu rugira imyitwarire itari myiza ni ugutandukana kw'ingo cyangwa kw'imiryango gusigaye gufite intera ikomeye. Niba se urubyiruko rudafite icyitegererezo ku babyeyi babo baratandukanye, turashaka kubabwiriza ku magambo gusa tutabereka ibikorwa? Birakomeye, bakeneye kureba ibikorwa. Biraruhije kubwira umwana ngo yifate kugeza igihe azubakira urugo rwe, kandi abona se na nyina baratandukanye. Yakubaza impamvu yategereza icyo gihe cyose, kandi n'abazubatse zirimo kubananira. Ariko nubwo bimeze bitya, ntibivuze ko ubw'ingo zimwe umwanzi arimo kuzisenya biha ububasha urubyiruko rwo kwishora mu ngeso mbi hakiri kare, uretse yuko nta n'igihe cyaba cyo kwishora muri izo ngeso mbi. Urubyiruko rukeneye ababyeyi barwitaho baruha umurongo. Niba ababyeyi nabo nta murongo w'ubuzima bafite, bakaba bahora mu ntonganya cyangwa barimo gutandukana, biragoye ko narwo rwagira umurongo. Ariko urubyiruko rwagize ibyago byo kudakurira mu miryango ibanye neza, ndetse n'abakurira mu miryango ibanye neza, Bibiliya iduha umurongo mwiza wo gukurikiza. Twubaha Imana. Iyo wubaha Imana iguha imbaraga yo kumenya kwifata, bikaguha kugira amahitamo meza ukagera ku ntego. Kandi ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ibyo tubibona mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 2. Ibi
Ikiganiro cyacu kirangiriye aha naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mana yacu, tukweretse urubyiruko rwacu ngo uruhe amahitamo meza mu mibanire yarwo na bagenzi babo. Bakugira nyambere mu byo bakora byose, bityo babashe gutegura ejo habo heza, bazagire imiryango inezerewe kandi wishimira. Mbyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza, ugire ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umva re. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 6.4